ndabasuhuje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari abantu baca inyuma bagenzi babo nkaho ntibaba byoga mu mazi boga, ntibaba binywa mu byo kunywa simbizi, handi ubona binateye iseseme, ntibanatekereze ko binagira ingaruka. Uzabigenza ute rero? Ufata nk'ibase ikoreshwa mu byombo, kubera ko amazi yo mu iyo base ushobora kuyatekesha nta kibazo, pani base dukarabiramo ukatega amazi y'imvura. Kuno imvura iba iri kugwa, amazi ava mu kirere agwa mu ibase, ntabwo ari yabase utereka ku mureko ngo amazi ave ku mureko agwa mu ibase aba ariyo ukoresha, cyangwa se amazi asakaje y'ibisakaye inzu, yaba ari amabati cyangwa n'ibindi bisakaye inzu ubamo, ngo aba ariyo agwa muri yabase. Nizere ko bisobanutse neza, mujya mumbwira ngo dusobanurire neza, nzi neza ko ntacyo nsiga. Hanyuma ugafata imyumbati ukayikata, niba uyitonora simbizi, ukayikata nk'ugiye kuyiteka, ukayirongo ukayitunganya ugashyira mu isafuriya, ugasukamo ya mazi wateze y'imvura, akaba ariyo utekesha. Nizere ko twabyumvikanyeho neza. Hanyuma ugashyiramo isukari mu cyimbo cy'umunyu, ugashyiramo n'ubuki. Ubashije kubona ira sukari y'udukibe itarasubiye mu nganda ngo bayisye, niyo wakoresha, ariko utanayibonye wakoresha iyi ngiyi isanzwe. Hanyuma utogose ya myumbati yawe nk'uko usanzwe uyiteka, hanyuma uze kuyimugaburira. Aha ngaha ari ku bakundana batarashakana, birashoboka cyane, si ukumugaburira aze nk'ibisanzwe, nta n'ikindi kintu ushyizemo uretse bino bintu ukoresheje bidukikije. Amazi y'imvura ni umuti, kandi n'amazi yaraye mu nzu ni umuti ukomeye cyane. Hanyuma urayimutegurira nyine uko usanzwe ubitegura, wamutegurana niba akundana n'ibishyimbo urabishyira ku ruhande, ariko ntubivangemo hahandi, niba ari isosi uko icyo ashaka kurisha ya myumbati aba ari kubigenza. Hanyuma nasubira nshuti, azaba yara byose mu mashereka rwose, uwo ngo ntushaka uzamureke. Mwakoze kubana nanjye, ukunze ibyo mbagezaho, wibuke gukora subscribe, like na comment, sharinge no ku bandi. Imana ibarinde.